Ibigori naramubonye agorora ikimera, njyebutsa ndembye dore icyo kibi. Batubwira ibintu biranga Abanyarwanda, biranga n'igihugu, bigaragaza umuco. Ni ubunyangamugayo n'ubutwari. Ni uko nasaba abantu agakomeza gakondo. Ange Kagame. Ndamukunda cyane. Ni Jeannette Kagame. Yes, Banyarwanda, Banyarwandakazi, turabasuhuje tubifuriza amahoro y'Imana aho wowe uri hose, waba uri mu Rwanda, waba uri ku yindi migabane ituye isi, turakuramukije, tuguhaye yambo, amahoro y'Imana mbese n'imigisha ku byo uri gukora byose bitandukanye. Mbere yo gukomeza, turagira ngo wowe utarakora subscribe, kora kuri ku mfura 250, kora kuri subscribe, nurangiza hirya hari inanga uyikandeho kugira ngo ujye uba uwa mbere mu kubona ibiganiro byose dutegura. Uyu munsi twasuye umuryango w'abana batatu bose bafite ubuhanga mu kuririmba ndetse n'inanga. Abo bana bose ni umuryango bari buze kutubwira amazina yawe. Shira amazina yawe n'ayaje. Kamarebe. Nitwa Marebe Uberewe Kera Rwagihuta. Mwiza Ange Rwagihuta. Prince Rwagihota. Prince Rwagihuta. Mare, ufite imyaka ingahe? 4. 4. Vuga cyane, sibyo? Uvuga ngo ufite imyaka 4. Mfite imyaka 4. Imyaka 9. Hose. 11. Mbere y'uko dukomeza, turagira ngo Prince niwe mukuru, niwe ufite igikoresho, turagira ngo abanze atwumve, ni ukuvuza inanga, aducurangireho gato gusa, ubundi dukomeze tugire ibyo tumusaba. Ninzaganza n'iyindi mwana wa mama titure macana, waruvuza cyuma, waruvuza cyuma rwa Semuzigura, Semuzigura ngenza musabinka azayimanda bihize mwana wa mama iyehe yehe aye yehe aye. Simfe n'ikindi n'umugore wanjye, umugore w'ibanze Nyirabisabo, nagiye kumusura nsanga ararwaye, nsubiye kumureba nsanga arabenga, umukobyi w'igikohondo yaramumebeje, umuraguzi w'umutwe yaramumebeje, n'urugihimbu yaramumebeje, mwene Rusake yaramumaye, uramumumumaniye mwana wa mama ye ye aye ye aye ye aye. Wow, urakoze cyane pre. Mare, umeze neza? Urakomeye? Yego. Ariko nawe ngo ugiye kuturirimbira, Higo. Uri tayari? Ngaho turirimbire. Nyabusa amata by'amatera agahinda n'amanyarwanda adutwaye uw'ingenzi bakobwa adutwaye uw'ingenzi ntabwo nyizi. Ntabwo uyizi? Oya, komeza kandi maze urayizi bya hatari. Oya. Komeza uriya sarahari uriya nta muntu uhari. Ni jye si uri kuririmbira, ndirimbira, sibyo? Turigukana uriya. Nyabusa amata by'amatera agahinda n'amanyarwa adutwaye uw'ingenzi bakobwa adutwaye uw'ingenzi mbe mutoni wacu mbe mico myiza sibira rimwe mbe mutoni wacu mbe mico myiza sibira rimwe. Nyabusa amata by'amatera agahinda n'amanyarwa adutwawe ingenzi bakobwa adutwawe mbe mutoni wacu mbe mico myiza sibira rimwe. Iyo umbwiye impamvu arye wahisemo ukankura mu bandi ndetse ukanyereka inzira y'urukundo shenge mbwira impamvu shenge mbwira impamvu ubwa mbere duhuye bambwiye ko nta kidusumba uretse njyewe kibasumba shenge mbwira impamvu shenge mbwira impamvu iyo mbwira impamvu yanjye wahisemo ukankura mu bandi ndetse ukanyereka inzira y'urukundo shenge mbwira impamvu. Wow! Mu kanya uraza kuturirimbira nanone, sibyo? Ndabaririmba. None se uriga? Amashuri yarahagaritse. Atarahagarika se? Ubwo azatangira kuwa mbere. Uzahita ujya kwiga? Wiga mu wa kangahe se? Wigaga mu wa kangahe batarahagarika? Ntacyo bibyibuka, sibyo? Byibuka uraza kutubwira tuhite tujya kwa Anje. Yego, ngo babaze ikibazo Anje. Anje, reka tukugarukeho. Turagira ngo turirimbire indirimbo nka zingahe zawe, nka zingahe uhita uzikubitira rimwe, imwe yonyine se ntabwo nabyemera. Nyabusa amata jyamatera agahinda n'amanyarwanda adutwaye uw'ingenzi bakobwa aduteye agahinda. Mbe mutoni wacu, mbe mico myiza, sibira rimwe. Mbe mutoni wacu, mbe mico myiza, sibira rimwe. Ye nimumumburize, ye nimumumburize babyeyi, ye nimumumburize bakobwa. Karumuna kawe n'abasaza ba ubasigiye nde? Mbe nyokukubyara Loreti aziyambaza nde? Mbe n'abato bawe batetesheje bo bazize iki? Eriya nshuti yawe Loreti nzamubwira iki? Nabaza nyina titanti narihe azamubwira iki? Nabaza nyina titanti narihe azamubwira iki? Mbe n'agashiki ke Loreti, mbe ngazagahoza te Loreti, windiriza abana mama, wikwiririza abana shenge. Mbe Loreti ibyo wabyibashije ute? Kubabaza abo mwabanye shenge utujijije iki? Abarira nimuyihanagure mwicecekere, murusheho kumusabira shenge azarwubake neza, murusheho kumusabira shenge azarwubake neza. Ubona ko impano barazifite kandi ni ibintu ubona ko ari umuryango. Turagira ngo tugikomeje cyane tuhite tujya twongera dusanga umukirigisi w'inanga, siko babita? Yego. Ngaho ongera nawe udukoreremo mu mirya. Yakira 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 muhutara kandi mutara wayohi cyari intebe kandi yegamiye ingoma nka n'ingabo yera cyane agatsinda biramusanka ye Nyangezi ye Nyangezi. Kana kajya kurenga nunsiga turajyana, nunsiga turajyana, nanjye naru mugenzi Nyangezi ayi Nyangezi Nyangezi. Dore rwagihuta ngo nkuyu na musore umusumba, na musore umusumba, keretse se wamubyaye, keretse se wamubyaye na nyina. Nyangezi ayi Nyangezi ye Nyangezi ye Nyangezi. Pre ntarajya kure cyane, ongera unyibutse aka kantu kari gutendera hano, kari kurengaho hano, n'utu tuntu mbonamo imbere dukora iki? Iyi ni mikoro. Wakongera cyangwa ukagabanya volume yayo cyangwa ibiregeye? Oya, wakongera volume yayo. Uyongera ugendeye ku kizi? Ni uko nyine hano haba harimo umugozi, ugafata muri bafure, ubundi ukongeza ku buryo wacuranga bikumvikana. Mbese ubongeza wumvishe itari kumvikana? Naho si kariya? Naho kano? Ni akantu gafashe iyi mirya. Ni ukuyifata gusa, niko kamaro kayo? Nyine kayizitse kayifashe, niko kamaro kayo. None se pre, ibi bintu byo gucuranga wabyize ryari? Byaje gute? Uhita utubwira, uhita unadushyiraho akaririmbo wakundaga kwigiraho bakwigisha. Ni uko nyine mama yabinyigishije, arabinyigishije ndabimenya. Kuko nabonye yuko ari no mpano yanjye. None se ni iyo ndirimbo yakundaga kukwigishiriza? Yakundaga kunyigishaga yo ku nanga. Akubwira amanota yayo kugira ngo n'ijwi bijyanirane, nimba uyibuka yari iyihe? Inkotanyi cyane. Wahita uririmba yose. Inkotanyi cyane yabyirutse neza, iya Rugina yabyirutse atsinda, ahabyiruka atagira ubwoba, kandi nguyu atagira amankakemwa, inimukankangwe nabyabyuzi ko twabinyujije munsi bisakura Rwanda ruratera ntiruterwa habe na gato. Inkotanyi cyane yabyirutse neza, iya Rugina yabyirutse atsinda. Ndaje mugarukeho mu kanya. Sora batubwiye ko uri buze kuturirimbira indi ndirimbo. Sora bavuze ebyiri, imwe ye ngaho. Ngaho tuyiririmbane, sibyo? Ngaho. Mareba temba wa Maribori, naramubonye agoroye ikimera, cyebutsa nembye indori icyo kibi cyaramuhimbuye mu buranga, kikamuranzika mu gituza, kikamutembera mu mukondo, numva. Nkombi mbe mikombi bazirimba mu bihumbi mutemba wa Maribori, naramubonye agorora itsime byebutse ntembyindora icyo kibibi cyaramuhimbura mu buranga. Mani batemba ba Maribori bamubonye. Mare batemba wa Maribori, naramubonye agorora ikimera Ndebutse ndembye dore icyo kibibi cyaramuhimbuye mu buranga, kikamurangisha mu gituza, kikamutembera mu mukondo. Niwumva inkumbyi ndeme bikobi kiba gisimba mba mu bihumbi, n'igicumbi igicumbi cyuze n'igicaniro bw'urukundo. Wow, take five, thank you. Urabizi, uzabikomeza ariko ugira isoni. Ni ugira iki? Nta kintu mfite. Ni uko utaramenyera cyangwa ukiri muto? Oya. Ni munini. Uri munini. Uraza kuturirimbira akandi kamwe. Akahe? Ako ushaka. Ako nkaza akantu ntabwo nkazi. Ntabwo ukazi? Ndi hanze. Uri hanze nibwo uri buririmbe ako kanyuma? None se ubu si turi hanze? Turi mu nzu. Ngaho reka, sibyo, noneho na Ange atubwire. Ange, ku ishuri biragenda se? Yego. Aha ngaho turirimbire nawe akaririmbo ujya ukunda kuririmbira abana muri break. Iyo umbwiye impamvu ari jye wahisemo, ukankura mu bandi, ndetse ukanyereka inzira y'urukundo, shenge mbwira impamvu. Ubwa mbere duhura wambwiye ko nta wundi wakunze uretse njye w'ikibasumba, shenge mbwira impamvu. Iyo umbwiye impamvu ari jye wahisemo, ukankunda urukundo, ndetse ugatuma abanzi baganya, shenge mbwira impamvu. Iyo umbwiye impamvu ari jye wahisemo, ukankura mu bandi, ndetse ukanyereka inzira y'urukundo, shenge mbwira impamvu. Iyo umaze kukaririmba ubu bafite, iyo umaze kukaririmba neza neza, abarimu bakubwira gute se, abarimu? Nzakomereza. Uzakomereza, baragushyigikiye? Bavuga ko nta hantu ujya ubona amanota makeya kubera kuririmba? Oya. Baguha courage. None se ngiye kubaza, ubwo nzajya mbaza hanyuma mwese munsubize, sibyo? Ariko aransubiza umwe umwe umwe, sibyo? Mu kuririmba no gucuranga, turabizi hari ibintu bijya bikugora cyangwa bibagora. We ni iki kikugora nkawe? Njyewe ikingora ni inanga. Ikugora gute? Kwifata, ntabwo njya bifata vuba. Ariko uziho gake? Uziho gake? Ndi kugerageza. Uragerageza, uzakomeze ugerageze, uzabimenya, sibyo? Ni iki kikugora? Nanjye ni inanga. Kandi nabonye uvuna, nabonye ubizi. Ubwo nyine umuntu aba yarabyize igihe kirekire, ariko iragoye. Iragora, ariko urayizi cyangwa uracyari gukomeza kwiga? Ndacyakomeza kuyiga. None se nkamwe, nkawe ku giti cyawe, ni abahe bahanzi wumva mwakorana cyangwa bakakwigisha uburyo wakomeza gukora ucuranga ukanaririmba? Ugucuranga, uririmba ni Jules Sentore. Bonyine? Abo ni bo wumva wakorana nabo bonyine? Cyane. Ubwo se wumva mwakorana nka Jules Sentore indirimbo zingahe? Izishoboka zose. Zose? None se kuki ari we wenyine ukunda? Ni uko aririmba neza. Aririmba nabi? Abandi se baririmba nabi? Ariko nyine abandi ntabwo aririmba nabi, ariko we azi kuririmba neza cyane. Wowe se wowe twigarukire, ahubwo ni ijwi. Gucuranga bizaza, ariko ubwo cyane cyane ni ijwi. Wowe mu bantu bakoresha amajwi, wumva wowe ari inde muntu wumva wakorana nawe indirimbo, cyangwa ninde ukunda? Kamariza. Ab'iki gihe? B'iki gihe, njyewe numva ari Kamariza, kuko ariwe nkunda kurusha abandi bose. Ese ko adahari? Hmm? Ko adahari? Ubwo uzakora umuziki wawe, Kararisa Karasira n'abandi wapi? Nafatana na Kararisa. Baranke bageze ngo tubwira akaririmbo gatoya ka Kararisa Karasira uzi. Ntabwo ndi kukibuka neza. Ntacyo, ngaho icyifuzo ufite wumva wabwira abantu bari kudukurikirana ni ikihe? Kamariza we ntabwo twamubona, ariko Kararisa Karasira we yaboneka n'abandi. Ni iki wasaba kugira ngo impano yawe yo kuririmba ikomeze itere imbere? Nasaba yuko bamuha ubufasha. Ubufasha bumeze gute? Bakampa nka gitari n'inanga. Gitari n'inanga. Nta muntu wumva wundi ushaka guhura nawe? Ange Kagame. Ange Kagame gusa? Ange Kagame, kuki ushaka ko ari we muhura? Kuki ushaka Ange Kagame ko ari we? Ni uko mwitiranwa? Aya, ni uko ari njye ndamukunda cyane. Umukundira nk'iki? Hmm? Umukundira nk'iki? Kunda yuko afasha. Arafasha. None se nk'ikintu wumva wamusaba ni nk'igiki muhuye, kuko arafasha? Ni iki wumva wamubwira ukavuga ngo iki kintu ewana duhuye kiri mu bintu bitabura? Gitari. Gitari, gitari yonyine? Oya, n'inanga. N'inanga. Pure, nawe tubwire, umuntu aba afite ibyifuzo, afite n'umuntu ashaka kuzahura nawe, afite ni wowe umuntu wumva wahura nawe ukumva ubuzima bwawe bumeze neza, ukumva ibintu ni sawa, ninde? Ni Jeannette Kagame. Uramukunda cyane? Ndamukunda. Umukundira iki se? Ni uko afasha. Arafasha. None se urumva yawe muhuye wumva yagufasha iki? Namusaba ibikoresho bya muzika. Ibikoresho bya muzika. Ikindi? Ni uko yangurira na mashini nkakomeza ibya editingi. Editing. Bya editing se urabizi? Editing ndayizi. Nayo ndimo ndayiga. None se ngaho tubwire, uretse kuba ari ukumubwira ngo akugurire ibikoresho bya muzika na mashini, ni iki kindi? Kuko ni byinshi. Kuvuga ngo mbonye n'uyu muntu byaba ari ikintu numva nifuje cyane, ni iki kindi? Kuko ntabwo byaba ari ibyuma bya muzika hamwe na mashini gusa ngo ukore editing. Mu bindi wumva bitabura ni nk'ibiki? Ibindi bitabura, jembe. Ngo nta jambo ryihariye wamubwira? Ijambo ryihariye ni uko nifuza kujya mu Mbuto Foundation. Imbuto Foundation hari gikora iki? Imbuto Foundation irimo abana bafite impano. Bafite impano. Urashaka nawe impano yawe kuyijyana hariya? Kuyerekana. Kuyerekana. Sawa, urakoze. Imana buriya ifite ukuntu ibigenza, buriya muzabona, sibyo? Ange na Ange, dore we ni nabazi nazahita abikora yirukanka, sibyo? None se urabizi ko yabyaye? Oya. Ntabwo utese utabizi? Ntabwo nari nabimenye. Ntabwo wari wabimenya. Ngaho dusoza, turagira ngo buri umwe araturirimbira indirimbo zingahe zingahe, indirimbo zingahe zingahe, kugira ngo dusoze. Imwe yo kuririmba n'indi imwe yo gucuranga. Wowe se, wowe? Nanjye n'indi. Imwe. Wowe se? Imwe imwe. Nyabuna Abanyarwanda, Abanyarwandakazi mwese, murabona ko abana bafite impano, abana baracyakeneye ubufasha bwanyu. Ese koko mwe mushora amafaranga, murabona mushoye amafaranga muri aba bana mwazahomba? Ntabwo mwazahomba. Nimushore mu bana, mubagurire ibikoresho, yaba nabo mwajyana mu ishuri ryo ku Nyundo, nubwo bakiri batoya, ariko hari aho bakura abantu babigisha bakuru. Bavuze Sofia na ba Jules Sentore. Ese mwebwe iyo mubonye abana babakunda, murabegera, mukabageraho, mukabaha courage? Ibyo ngibyo ni mwebwe tubishyize mu biganza, ni mwebwe mugomba kureba impano, ababakunda mukabafasha, ndetse n'abagomba gufashwa bagatera imbere, bagakomeza gutera imbere. Reka rero, batwemereye ko bagiye kuduha indirimbo. Ngaheguka uduhe ya yindi, noneho tuhite tuyiririmba, nanjye ndagufasha, sibyo? Umeze neza, yose uyiririmbe, eh? Ya yindi wari wavuze. Mare batemba wa Maribori, naramubonye agorora ikimera, jyewe nembye, ndore icyo kibibi cyamubimbuye mu buranga, kikamurangiza mu gituza, kikamutembera mu mukondo, numva inkongi ndeye mikobi, kiba kikimbamba mu gihumbi, n'igicumbi gicunda ituze, n'igicaniro cy'urukundo. Urakoze, ni byiza. Kandi nawe uzatera imbere, sibyo? Numara gukura, sibyo? Aje twagiye. Yeah, nimuberwe bakobwa, abisoni mwihisura we, isuka igira isoko, ye mwese musanga iwacu, ye. Iyehe, iyehe, iye, nimuberwe bakobwa, nabakunze nkibabona, nkabakumbura mbafite, ye mbarota ijoro n'umunsi. Iyeye, iyehe, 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 iye, nimuberwe bakobwa. Wow, urakoze cyane, urakoze cyane. Umuco ni twebwe tugomba kuwufata mu biganza, tukawukuza, tukawigisha abantu, tukawigisha abana bato, kugira ngo igihugu cyacu kizakomeze kuba igihugu gishikamye. Prince, watubwiye ko ugiye kuduha indirimbo ebyiri, imwe yo kuririmba n'imwe y'inanga. Floor is yours. Utinyirwa cyusa nkwitumire, urambwirira imanza n'amariza, turabaramutsa cyane, ayi mama we, turabaramutsa cyane, ayi mama we. Utinyirwa cyusa nkwitumire, urambwirira imanza n'amariza, turabaramutsa cyane, ayi mama we, turabaramutsa cyane, ayi mama we. Dukomerezaho ni iyindi wari wavuze uri buduhe. Kunkundugu kunkunda nka yo ho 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 yo ho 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 mu mutima wawe umuhehe wose ukungana nka umenyeka gukunda, umurihinde kubabara kunkundugu kunkunda nka yo ho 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 yo ho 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 mbe muhuntu ukunda wese, ngiriho icyo nakuhibariza nka hariho icyo wabonye cyakuruhutira urukundo kunkunda nka yo ho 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 yo ho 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 nawe ugize imahana mukihuriza imitima, jya uhora usaba imahana uti icyo homa ukaguma kunkundugu kunkunda nka yo ho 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 yo ho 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 yo ho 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 yo ho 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 ho. Wow. Mwakoze cyane kudutaramira. Sinzi nimba hari icyo kindi mwasaba abantu cya nyuma, buri umwe ikintu yasaba, hanyuma tugasoza igitaramo mwatutaramiyemo ni nk'iki. Nuko nasaba abantu agakomeza gakondo. Gakondo ni iki kuri wowe? Gakondo yumva gute? Gakondo ni iki? Wumva ari iki? Ni impano yanjye. Bakomeze bakunde gakondo, banayikore. Rwose. Ni uko bakunda umuco nyarwanda. Umuco ni iki? Umuco ni ibintu biranga Abanyarwanda. Biranga Abanyarwanda n'igihugu. Tukaba tubwira ibintu biranga Abanyarwanda biranga n'igihugu, bigaragaza umuco. Ni ubunyangamugayo n'ubutwari. Sawa sawa rero, murakoze kutuganiriza, kudutaramira, kandi muri intore nziza. Siko harya bivuga? Harya bahita bavuga gute? Ese ubu nta kivugo ubundi ufite? Aya. Brian, nawe se? Rero ndagifite. Ah, ahubwo se gute wari utumye ngenda? Kubite twumve. Ntirwagize garama rwa ngarambe kwenzi, ndi umusore ukunda ibitaramo bose asusuruka. Cyarangiye. Guma guma. Sawa rero, mwakoze kandi courage, ibintu murimo ni byiza. Igihugu kiri gushaka abantu bakomeza kubumbatira umuco, sibyo? Mukomereze aho, ntimuzacike intege. Sawa, murakoze. Namwe.